Ayawe Imana wagize neza. Amashimwe nayawe Imana wagize neza. No ngubwire pe. Ndabyanze. Suzi ko ngukunda. Suzi ko ngukunda. Suzi ko ngukunda. Nuko ihangane pe. Suzi ko ngukunda. Oh chérie wanjye. Igihe gito ngifite umuruho. Ndava hano bijyanye. Igihe gito nkazabona Yesu. Narashatse. Noneho nkarambika umutwe wanjye. Ariko uriya mugore we agende umugore ntibaberanye, nasa neza nasa nanjye, ubundi abamushakaho iki ndaje mu mutware yemere arabyemera. Allo chérie. Allo bébé. Chérie umeze ute? Ameze neza. Chérie nje kukureba uriyo? Nari ndi mu rugo gatoya ariko ahantu nenda kujya. None se chérie waje tugahura ko nshaka gusubira ku kazi? Urahagana he? Ndi hano inyuma y'iwawe. Kwa bantu ya? Yego. Ndaje. Ngo ngwino duhure chérie. Sawa banguka duhure. Mwana koko chérie wanjye ndamubona. N'ukuntu mukumbuye. Oh sweetheart. Oh. Chérie meze bitese. Sawa chérie. Nari ngukumbuye. Nari ngukumbuye cyane. Mana we nari ngukumbuye cyane cyane cyane. Oh meze bitese. Ndaho chérie. Ongera ungwemo. Oh chérie mana we nari ngukumbuye chérie cyane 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 mana we. None se chérie umeze ute? Ameze neza. Ako chérie cya kigore cyawe mama. Iwanjye ameze neza ariko sinzi yagiye gutaraki. Ariko chérie uriya mugore ntabwo ari size zawe. Mva. Ariko ngwino nateguye akantu ngiye kuguhereza mu rugo. Oya chérie ariko mfite gift ndi buguhe tureka puke uragitwara uzagaruka kukiza. Oya nanjye ntabwo nakemera utageze mu rugo ahubwo niyo gift kinaye. Chérie oya fata ino harimo aka gift keza chérie mbabarira. Ntabwo uricara. Oya chérie. Ihangane ntabwo uri bwicare. Oya. Ihangane pe. Oya chérie. Suzi ko ngukunda. Chérie ndagukunda. Ngufitiye akantu. Chérie ngiye nakuzaniye gift mana we. None se chérie. Chérie. Oya ngwino tugende ndakubwira akantu keza. Oya chérie. Wambabara ukaza tukagenda. Chérie oya. Oya chérie mana we. None se chérie meze meze neza pe. Ako chérie oya nde. Oya ngwino tugende. Mana we. None se chérie. Chérie. Oya ngwino tugende ndakubwira akantu keza. Oya chérie. Wambabara ukaza tukagenda. Chérie oya. Oya chérie mana we. None se chérie meze meze neza pe. Ako chérie oya nde. Oya ngwino tugende. I love you. I love you too, sweetie. Oya niwe wanjye ariko. Ako nanjye nuko nguko ndamukunda. Ubundi madamu nawe niyo ugiye kuza wisanga. Uriya mugore wawe ntari size zawe. Divorce ngewe. Wowe humura nzaguha icyo ushaka cyose. Reka icyo udashaka. Nge ndashaka kubana nawe chérie ibintu byo kujya turirirwa mu nanjye ndakwemera wakintu we. Nanjye ndagukunda ibintu byo kujya muri ibi. Reka ngufate neza utaza kugwa. Hano haramanutse cyane ndamfasha rero ngo yereka akantu nikorera. Rega aho nzaguheza byose ushaka. Yesu we turagwa chérie. Ah ndagukunda. Chérie ndagukunda. Bwinjire mu nzu yawe urabizi ko ugiye mu kazi akazi kanjye katangiye njye ntabwo ndi buze ntabwo ndi bwinjire mu nzu yawe. Ariko kamanzi nabika ino mpano ubundi nze ngubwira akantu naguteguriye kaga surprise. Oya njye hano mu rugo ntaba ariyo. Ndikuba mfite ubwoba ahantu njye ntabwo ndi buhinjire ubwo se ninjiye nkasanga mu cya kigore cye kirahari nubwo mukunda mana. Mana we pastor ndamukunda mana. Nzakora igishuka cye tura mugore we. Oh chérie wanjye. Nyine mva nkubwire. Ariko nyegera. Sheri ntago ndi buzi. Bamubwire mu rugo umugore yagiye ngo yagiye gukura ibijumbi yo mu mubande. Oya sheri. Kandi arataha saa 9 urabona turi saa 2. Sheri hoya. Nyirumva ngubwire. Ntago ndaza. Umva wo ngo usomera ka cyayi gakeya. Oya sheri nta kintu nshaka. Oya ihanganuze pe. Oya. Nukuri ihanganuze ngubwire. Ndabyanze. No ngubwire pe. Ndabyanze. Ndeka yuko sheri ngiye mu kazi sho ndeka. Se wandetse. Sheri waretse nkigendera ko ngiye mu kazi. Oya bageze ndakwemera. Sheri ngiye mu kazi ndeka. Ngiye mu kazi ariko. Ngiye mu kazi. Sheri. Urakoze kabisa. Urakoze numva ndagushima. Ako sheri. Ntuzanererane. Cyahumura ntabwo nakwanga. Nukuri mu bintu dukoze sheri ntuzanererane sibyo? Oya humura nzakuba hafi. Oya sheri ntuzanererane nukuri singo. Oya urabizi ngenda kwe. Ntuzanererane sibyo sheri. Nukuri basi uzajya wibuka kano gasozi nuriye ndi kukureba Imana n'ibindi byose uzabyibuke ntuzanererane. Oya wowe wigira ikibazo umva nzagukunda paka. Sheri sawa nari ntuzanererane. No mukunzi. Shashe. Ihangane twenda kugera mu rugo. Bamwe ababyeyi twasuye ku. Ndumva maze kunanirwa. Ihangane twenda kugera mu rugo. Nugera mu rugo uraryama uruhuke. Ndumva nshaka kwicara. Imana sheri ntuzambabarire ntuzamenyekire. Muranzagureza ibyanjye byose. Reka nze tubasuhuze. Pasiteri Kanyasina. Oh, Mama Doro. Uri guhumeka? Down. Amahoro. Muroko. Mama Doro. Umeze mute? Uraho. Umeze ko mutashye iki gihe? Imana ishimwe n'umuntu. Oh, dini muzane tubakire. Mama Doro umeze ute? Twakire. Muzane tubakire. Mwakire. Ariko Imana yabagiriye neza. Ako madoka nyina cyabona ko dufite ikibazo n'ukuri. Ariko sha mugabo yaramwishe n'ukuri. Ariko Mama Doro narumvise ngo bijiyo biri mugabo wawe yarafunguwe. Ibabimbwe bakunseze. Ariko Mana uhabwa icyubahiro. Imana yarakurengeye pe. Gusa wihangane reka tubageze mu rugo. Wihangane. Turagira mu rugo ngo tumenye uko byagenze. Tumaze tubageze mu rugo. Doro karihe? Ari kwa nyirakuru. Ndamujyanye se Mana buriya kose nawe bari bamukunda. Ubwo ni se twamujyanye. Ariko murokore isengesho twasengeye hariya hantu byagize umumaro. Ni ukuri pe. Twahageze ari nijoro. Niyo mpamvu tugomba gushima Imana yaturinze. Twahageze ari nijoro bigoye tubona nyine Imana atazabaho ariko uretse ukuntu twamujyanye njye wari uhari uwo byabaye maso. Twebwe noneho twahageze na Pastor Kanyaso twahageze nyine bamugejeje mu bitaro. Imana izakora imirimo. Imana yakoze imirimo. Buriya nta muntu wasenze Imana uzigera yicuza cyangwa ngo yikorere amaboko. Gushimya Imana yagukuye hehe? Hariya kwa kana muko mu bitaro. Ariko disi warashize, uri umugore wijigija none dore warashize. Niyo mpamvu tukwiye gushima Imana, siko bimeze? None tugeze ni wawe. Ibyo byonyine nzasobanukirwa. Mugabo warenganyiwe. Niko bigenda ayiwe mama warira ye mama we iyo biri nago ngore ku mugore rimwe yirukangiye mu bita arakagwa yarakabwera bwera ayiye ayiye ayiwe mama warira ye mama we. Ayiye ayiye ayiwe mama warira ye mama we koze ku mugore ajya mu bitaro baba banjanye gufunga we gereza nimbi ibyana by'ibisore biri gukinanduka hano kizana umugore kikamuhombora sha batagihaye nyina ibintu bangoreye wore ku mugore rimwe banjyane ngo wishe siko nabishe batabagize kuri igore nacyo kemera barandendukana harako nabonye karako kariya ko nje bije iyo biri kambate cyane ndago ndabyiyumvisha ariko kiriya kigore kiza kijya iwabo kivuga kijya iwabo kuko nanjye icyo narahiye ndandabura ikindi kigore mbombanya ko abagore bari gupfa ubusa nanjye ririhe ariko barataha uyu munsi nabimenye. Mutima wanjye we shima Imana yo yakwatuye shima Imana wowe rudahemuka shima Imana shima Imana mutima wanjye we shima Imana yo yakubatuye shima Imana. Twari kugenda tubaduye na madamu mu nzira murebe iyo mwe mukomeze mwicare hado nawe wicara aho ngaho murebe mwicare. Turashima Imana rero yabarinze mu bitaro tukaba tugeze mu rugo rwa Bijiyo biri turi amahoro siko bimeze. Yesu nashimwe. Ngiye murabizi amazina yanjye nitwa Pastor Kanyato. Ubwo rero ntabwo twapfa guhaguruka cyangwa se ngo tugende tudashimye Imana tugejeje ahantu siko bimeze. Reka twicishe bugufi dusenge Imana yo yakoze imirimo. Imana igira neza, uri Imana irema, warinze ababyeyi bawe urinda abagabo, none turagushimye. Amen. Haleluya. Ni inkuru nziza rero yatuma tunezerwa ko tugeze mu rugo rwa mama nde, mama Doroka n'umutware we Bijiyobi. Reka tuzamura akaririmbo ko gushima Imana tuyibyinira tuyibwira imirimo n'ibitangaza yagize ute yakoze. Amashimwe yawe Mwami Imana wagize neza. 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 Tuyihaye icyubahiro, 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 tuyihaye icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Amashyi ndikumva, amashyi ndikumva, amashyi ndikumva, amashyi ndikumva, amashyi ndikumva. Haleluya, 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 haleluya. Oh, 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 oh. Haleluya. Amen. Ubwo rero mwongere mwicare. Mama Doro, twebwe Nikitabazwa gutyo Uko twagusuye. Aya ni umugore muzima. Tukagusura mu bitaro. Byaba na ngombwa tukakuraraho njyewe na Roviyu. Warabibonye. Ubwo bibaye ngombwa ko twebwe tugusezera. Ngo wagize ute? Twarangiza tukagenda. Reka tubasigane amahoro. Mwene Simoni nahura n'akaga. Afite? Ngo wagize ute? Nyine aragusobanura twebwe turagera gusobanura. Wamurayeho. Aragusobanurira. Wamurayeho. Mukarare Rwandana. Mukarare musanduku mwaraye ku mugore wanje. Twamurayeho yarenze. Ariko pasite. Karame. Umva ngubwire. Nzonga kubona mu rugo rwanje. Oya. Ahure n'amacinya. Bwera. Cha. Bamuraye. Nzakomeza kugusengera haba ku manywa haba nijoro nzakomeza kugukorera amafaranga. Ariko mama Doro Tina ninakuzanye ngukunze nyaje none aho ugeze uri kujya kurara n'abapasiteri mu nzenge mu bitaro umutware wanjye. Ariko wewe uri cyiza sha. Ariko papa Doro waje urihangana. Ahuye n'amacinya. Nyine umva wabyumvishe nabi. Ukihanganira umusaraba we. Ndanurusano umugabo w'umupasiteri akuraraho mu bitaro. Oya mutware wanjye rwose. Atwara imbeba mu menyo. Wabyumvise nabi ko ngusobanurire. Mama Doro. Kuko ibi bintu by'uri kungorera. Urarana n'abapasiteri mu bitaro ngo wagiye kurwara. Uramvungishije? Oya mutware wanjye nkunda papa Doro. Papa Doro kasi we. Mwene Simoni nahura n'akaga. Kuvuga kurara hamwe nanjye nuko buri murwayi wese wasabwa umugwaza kandi urabizi ko nawe ukarara mu sanduku we. Kuko ibi bintu ni ibiki? Papa Doro narakomeje kunoteza. Mama Doro tuzabibona. Mukomeze mwihangane nanjye kangendane na bapasiteri dore bantize. Nzakomeza kugukorera amasengesho haba ku manywa haba nijoro nzakomeza kugusengera ariko mukomeze mwihangane. Ejo cyangwa ejo bundi nzagaruka kureba uko umerewe. Nsengere cyane dore nsigaye mu kaga. Ihangane. Uragiye. Reka nguherekeze. Nguherekeze. Ndi kwihuta imbere. Oya reka mugeze imbere. Murakoze. Kuri cyiza ndangore hano. Ngoreba. Subiraho ujye kureba umurwayi urebe uko wamufasha. Ndagukunda. Erega ararembye. Ojya kiramenya ko ndobaye no gukora akazi. Ndabizi urabishoboye. Ngo gende. No gufiringa. Mwirinde bayi. Ure n'amacinya. Mama Doro. Naho mbwira wagiye kurara n'umupasiteri mu bitaro ngo ugiye kurwara. Karega ndanararanye nawe. Yaravuze ngo iki? Aravuze ko yandayeho ku bitaro. Kundaraho rero ni kwa kundi umuganga akeneraga imiti agahamagara umugwaza nibyo bisobanura. Uriya kiriya cyiza cyari kigiye gukora yiki? Nawe ni umusheri we. Ndabuze ko yitwa Bairove. Magi? Birove Rukundo. Akaroga n'urupfu. Kuta ariko manze ngubwire. Waramvungisha ingube zanjye ziraburara. Umvungishije inzu iheruka gukubugwa ryari. Ndabona nigeze ngufungisha mugabo ahubwo ni amakosa yawe. Ikuzi ko nuko kandi urabizi. Nuko uri kutunagaza mu bikiza. Kangwere. Uri gutunagaza ukuri nawe ndajya kwahira zirangurura. Osha. Ntutujye kwahira. Ubu ndajya kwahira ndashoboye koko. Sinanariye ko wabyutse wabanza ukamba no kubiryo. Kujya sha. Wari wamvungishije byatetse nde? Wakihangana ko mberuka kugeza bundi kwasize iminsi ibiri. Ariko uri guhohokaza kuri nyoko. Ndakiri kubirinduka. Wambi ibiryo ko maze gatatu ndarya. Ko wamvungishe byatetse nde? Ariko wakihangana kubera wowe wananze kugera mu rugo. Ahure n'amacinya. Umva nkubwire nduribwaho kaza kuri nyoko. Mu nda kiri kubirinduka. Kikwica. Kiri kubirinduka iki? Kanura amaso ngo izo za kamwe uzi ngo nagutekeye sha. Kijya kwahira se? Wabanza ukampa ku byo kurya. Kijya kwahira ugahura n'amacinya. Mama, n'imbabazi. Umva nkubwire. Basigirira umwana we ntwite imbabazi. Mubabarire. Mujyanire nyoko. Ihute za Burayi. Inzara. Irakurya. Mbe nicaye gatoya mbona ngiye kuhagera. Ibyo tutaramubiki. Yaparo kandi nzica umuntu. Nzica umuntu. Hari byinshi uhura nabyo bikababaza umutima wawe, naho watakambira Imana igasa naho itakwitayeho. Nyamara nta wundi ufite ijambo ry'ubuzima. Ntabwo ndayirimo. Ihute. Gapahira uka. Ihute. Ihute. Kandi nzica umuntu. Uri guhohokarwa. Uzi ngo ngwitaye. Imbuto ntaraku. Yaguhokezwa nyoko. Umva ibintu byanure. Bino bintu byanure byo mwashize hano. Ariko mutware wanjye wambabarira koko. Bari imbeba mu menyo. Nukuri nta mbaraga mfite. Wazishize he? Cya gipasiteri cyazimaze. Erega ndarwaye. Karwara inzu yanjye. Uri ngo ibi bintu byanure. Iriya safuriya yanure. Iriya mbabura yanure. Mbabarira mutware wanjye nta mbaraga mfite. Ariko kuri gushinyika amenyo ukagira ngo biroroshye. Uyijyane kwa Karaveri. Mutware wanjye ntabwo mbishoboye. Uyijyane kwa Karaveri. Mbe hano wabijyanure. Igihe gito ngifite umuruho. Ndava hano bijyanye. Igihe gito nkazabona Yesu. Narashatse. Noneho nkarambika umutwe wanjye. Wabyanura. Tina. Mama Doro. Karame papa Doro. Iyo uyu mwitatse ngo karame. Ngareba n'isura yawe. Uzi ko umaze kwibinikana yawe. Hari abagore. Wambabariye ko uri kubona iyi radiyo ihemeye gutya nayigeza. Ibintu byanura. Ukuri ndarwaye mugabo mwiza. Girira impuhwe ndagusa. Kagabanya ibihaha. Ko nakubwiye. Kagabanya. Kandi reka nkubwire. Reka nkubwire. Ibintu nuta. Upange kuryama. Noneho ndacubarwaye gonza wibagirwa kwa Yesu. Karame mutware wanjye. Ngiye kuryama. Kandi nimara nimbyuka mbyuke wabirangije uri kunyumva uri kurira mbyuke urangije nzanga urangije doma amadoro urangije. Siko mw'ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Siko mw'ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Ariko Mana uyu mugabo ubu ngiye kujyana radiyo ngaho imifuka najya kwahira ndaca kujya nabonye ibiryo yabimaze si mu safuriya ngo ndebe basi ngende maze gukoramo yabimaze kare. Umva ibintu bijyane mu nzu nta bintu bijyane mu nzu enda yana iyi radiyo kuri kuyisiga ndavuze ngo jyana mu nzu ndikubwira gati ngo uri kujya kuryamura agapfiramo jyana waretse ngatwara bike bike jyana mu nzu jyana mu nzu akwate kandi iyo radiyo nayifata ute jyana mu enda na kino kijyane mu nzu jyana ihute. Ariko Mana umuruho Mana muruho ariko Mana ihute nibiki we. Ariko nararushe mama doroka nyine radiyo kwisize hano iyo mbabura n'isafuriya iki cyo kiri kumara iki hano fata niyi jyana enda bijyana none ugiye no kuniga si kandi uri kubijugunya bijyana ihute utari kwihuta. Ndarwaye mutware mwiza. Urwaye iki? Urwaye ndaho ujya kurara n'abapasiteri. Ihute. Erega ndarwaye kandi ndanashonje mfite inzara mutware wanjye. Ujya kwa nyoko. Mama yararangaburira wowe umugabo wanjye ugakora iki koko? Umugabo wawe. Bagabo ni b'abapasiteri. Sibyo ugaramye mu bitaro. Oya papa doroka we. Uri kwiugaramye mu bitaro. Ujyamanye abapasiteri si bamwe mwararanye ihute ihute dakandaza se ihute ihute sha ihute kana urusoni rukomoka rwose ndi nyoko nzakubwira byiza ubure ingurube zanjye bino kuri kubita kamutoragure papa doroka we papa doroka wambaye Fata. Ihute. Bana. Komana muruwa mana we muruwa we. Ayi muruwa. Ihute ujya kwahira se. Ka. Ibyo nzagukorera. Ariko nubwo uri kumatiriza kwahira inzara ni yose irandembeje. Yo gutsinda yo wenda ngize Imana ndiwogaruka. Waretse basi ihute genda kajyambira ingoyi kujyama mu nzu yawe se mu nzu ya twese hano warahubatse hano warahubatse oya mbabarira kukadoroka hasi fata umufuye kwahira ihute ihute ngaho bambara reka mbone njye kuryama shaka uko kigiye kikuryama sano cyarahubatse uzi ukuntu ino nzu yanduhije data Simoni atarapfa mbaye igiti mbone njyame ariko rero mba mbamagaye ikigore kandi nshaka uburyo nashaka ikigore cy'indaza Ninde ufana bijiyo bija? Bijiyo biri ninde umufanaga? Yazizi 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 yazizi. Ariko muri beza. Witwa nde? Zangurura cyaziragira bisa n'ingurube. Weho witwa nde? Ndasha. Ko bagwenyuke ko yagwe akazina keza ariko uri kugwengera. Mwana we. Biziyo bijani dadi. Biziyo bijani dadi. Biziyo bijani dadi. Biziyo bijani dadi. Neza, tega neza shaka. Ariko urabigisha nzaguha ikibwana cy'ingurube. Weho kutabikoze nzaguha bombo n'ikibiswi. Usa n'ikibiswi. Ariko keza.